muvandimwe ni Hagenimana Jean Didier mu mwanya tugiye kuganira ku yindi ngingo nziza yo mu ijambo ry'Imana, aho tugiye kureba ku bimenyetso byo kugaruka kwa Yesu, cyane cyane ku kimenyetso kigendanye no kwangirika kw'imico mbonera y'abantu bariho muri iki gihe nk'ikimenyetso cyo kugaruka kwa Yesu. Ahadukikije turagenda dukomeza kubona ukwangirika kw'imico mbonera, turagenda tubona umuryango mugari w'abantu ugenda urushaho kwangirika kandi uba mubi cyane. Nyamara iyo uganirije abantu bamwe bakubwira ko ibyo bintu byahozeho, bakubwira ati niba ari ubusambanyi bwahozeho, niba ari ukunywa inzoga n'ubundi byahozeho, niba ari ukwiyandarika mu buryo ubwo aribwo bwose n'ubundi byahozeho, nta gisha gihari, nta giteye ubwoba gihari, ibi byahozeho. Ndetse hari n'uwambwiye ngo ahubwo ni uko abantu ngo batari bafite uburyo bwo kumenya ko ibyo bintu biriho, ngo naho n'ubundi byariho. Nyamara se ni koko bimeze? Yego, ndemera yuko uhereye igihe isi yaremewe, nyuma yuko Adamu na Eva bacumuye, icyaha cyahise cyuzura isi, kandi uko abantu bagiye babaho niko bagiye bakabya mu kuba babi cyane. Bibiliya bivuga abantu bagiye barushaho kuba babi kugeza ubwo haciye igihe runaka mu gihe cya Nowa, Imana yitegereje ingeso z'abantu ngo maze ibona yuko abantu bakomeza kuba babi, ihitamo kurimbura isi ya mbere. Isi ya mbere irengerwa n'amazi, abantu bararimbuka bavaho, irokora abantu 8 gusa. Abo bantu 8 nibo bongeye barabyara, barororoka, bakwira isi yose, kandi ubwo hari hashize nk'imyaka 2000 isi ibayeho. None rero bimeze gute n'uyu munsi? Nibyo koko nk'uko nabivugaga, ibyaha byahozeho, ariko se ni koko byahoze bimeze nk'uko tubibona uyu munsi? Nimwitegereze uyu munsi. Uyu munsi nta kintu kikitwa agashya, kubera yuko ibintu tumaje kubimenyera, ibyaha tumaje kubimenyera, n'ibyo abantu batekerezaga yuko abantu batakora birakorwa, ndetse ahubwo bikanahabwa n'intebe mu muryango mugari w'abantu. Turebe nk'ibyaha by'ubutinganyi, turebe ukuntu bigenda bihabwa intebe mu muryango mugari w'abantu, kugeza ubwo n'umuperezida runaka ushatse kwigomeka kuri ibyo bintu akanga kubishigikira no kubiha intebe, akurirwaho ibintu runaka by'ubufasha n'ibindi byose, nk'ibyo twabonye muri Uganda n'ahandi hantu henshi hagiye hatandukanye. Turebe nko mu bihugu nka za Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho icyaha kimaje kugera ku rugero ruhanitse, aho abatinganyi n'abandi bantu bakora ibibi bahabwa intebe bagakora ibintu uko bashaka, kandi bikamera nk'aho ibyo bintu bigomba kwigishwa abantu bose nk'uburyo bushyashya bwo kubaho. Nkivuga kuri iyi ngingo, si uko mvuga ko abatinganyi bagomba bose gukusanwa bakicwa, oya, ibyo si byo mvuga. Bafite umudendezo wo gukomeza kubaho, ni amahirwe yo ko bakomeza kubaho. Icyo mvuga ni iyo mibereho y'ubunyacyaha, n'ukuntu iyo mibereho ifatwa igahabwa intebe nk'ikintu cyiza, ahari abantu bagombye kwigiraho bakagikora. Si ibyo gusa, tubasha kubona ibintu byinshi: kunywa inzoga, gukoresha ibiyobyabwenge mu buryo runaka cyangwa se ubundi. Ni ibintu uko bukeye n'uko bwije byiyongera, kandi ntabwo bigarukira aho, kuko tugenda tubona n'ingaruka zabyo. Nko gukoresha urumogi, usanga yuko abantu barukoresha baragenda bakangirika mu mibereho yabo, bakaba abantu b'imburamumaro, nyamara bikagenda birushaho kwiyongera cyane. Kubera iki? Kubera yuko bifite umurongo byaharuriwe, bicishwamo abantu bakabyamamaza kugira ngo babibone. Tuvuge nk'urugero za filimi n'ibindi bintu biri mu rubuga rw'imyidagaduro, imiziki, aho ibikorwa nk'ibyo bigenda bigakorwa, ukabona yuko ndetse n'abadakora ibyo ukabona ko badakundwa. Tuvuge nk'urugero, haramutse habonetse nk'umuntu ukora muri entertainment akaba adashyigikira iyi mico mibi abantu bayadukiriye mu gukora, uwo muntu ntabwo akundwa. Tuvuge nk'urugero, indirimbo ziriho muri iki gihe zikunzwe ni izirimo imvugo twita imvugo z'ibishegu, aho abantu bavuga ibintu bigendanye n'ubusambanyi n'ubukozi bw'ibibi, ariko bakabivuga nk'ibintu basize umunyu, ku buryo umuntu ubyumva yumva ari ubukozi bw'ibibi no gushyira isoni, ariko abantu akaba ari byo bakunze bishimiye, kandi ibyo bintu bigahabwa intebe, bigacurangwa ku mateleviziyo ndetse na za televiziyo z'ibihugu, abantu rwose bakabyinjoyinga nk'aho ibyo bintu ari ukuri. Reba inzu z'imyidagaduro, urebe ibyaha bibikorerwamo, urebe mu binyamakuru ibintu bisohoka tubwira ibibera mu izo nzu z'imyidagaduro. Birashoboka ko wenda wowe wumva aya magambo utigeze ujya mu iyo nzu y'imyidagaduro, ariko se
ibibera mu izo nzu z'imyidagaduro ntibitugeraho tukumva ukuntu ari ibintu bishishana, ibintu biteye ubwoba. Abana bakiri bato b'urubyiruko bafite imyaka 20, 21, abantu batarengeje imyaka 30, ugasanga barishora mu bikorwa by'ubusambanyi bukabije, ibikorwa byo kunywa inzoga bukabije, ibikorwa byo kunywa ibiyobyabwenge no kwiyandarika mu buryo bwose buteye ubwoba, ku buryo ureba ukabona yuko mwagira ngo bari mu igare ribirukankana ribajyana mu kurimbuka. Icyo nicyo nshaka kugira ngo tuganireho nk'ikimenyetso cy'iminsi y'imperuka. Byinshi muri ibi bikorwa byahariwe inzira. Reba ibintu abantu bareba kuri za TikTok, urebe ibintu abantu bareba kuri za Instagram, za Facebook, hose usanga nta kintu kizima gihari. Ibizima ni bike kandi ababikunda ni bake, bityo n'abakora kuri ziriya mbuga kugira ngo bagire icyo bazikuraho cy'inyungu ntabwo bishimira gukora ibyiza byagira umuntu umumaro, ahubwo bakora bya bindi bibi umuntu akunda kugira ngo babone inyungu babyifuzamo, kuko wenda barashaka gukorera amafaranga kandi ikindi ugasanga iyo mico bamamaza nabo niyo mico babayemo, niyo mico bakoreramo, niyo mico ibaranga. Nuko rero muri Bibiliya iyo dusomye mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo mu gice cya 3 yaranditse ngo umenye yuko mu minsi y'imperuka hazaza ibihe birushya, kuko abantu bazaba bikunda, bakunda imiya, birarira, bibona, batukana, batumvira ababyeyi babo, indashima, batarabera, badakundana babo, batuzura, babesherana, batirinda, bagira urugomo, badakunda ibyiza, bagambana, ibyigenge, bikakaza, bakunda ibibanezeza aho gukunda Imana yabo, bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zako. Abameze batyo ujye ubatera umugongo. Aya magambo ni amagambo aza yuzuriza ku byo navugaga. Ibi byose tubona byo kwangirika kw'imicombonera, byo guta umutwe mu buryo bwose butandukanye, urukundo rwanyu rukaba rwarakonje kugeza n'ubwo umuntu ashobora kwicirwa ku muhanda abantu ntibamukize, kugeza n'ubwo urugomo rwamamara mu isi hose, kugirira nabi abantu bikamera nk'aho ari ukubagirira neza, abantu bakabimenyera ndetse bakabigira imibereho yabo nk'aho ari ibintu byiza. Hakaba nta n'umuntu n'umwe ukigirira impuhwe ubabaye, akaba nta muntu n'umwe ukigirira impuhwe ukwiriye kuzigirirwa. Kwiyandarika akaba kubaha ababyeyi, abantu bakuruta, kugira ngo ubahe agaciro mu mibereho yawe, ugasanga ni ibintu bigenda bijya ku rugero rwo hasi cyane. Abantu bakunda ibibanezeza, ugasanga abantu bakunda izo nzu z'imyidagaduro, z'utubyiniro n'inzu zikorerwamo ibikorwa bitandukanye by'ingeso mbi, ukabona abantu babikunda urukundo rusumbye ibyo bakunda ibindi byose babamo. Ugasanga umuntu ikimunejeje ni ukwibereho mu iyo mibereho. Byari byaranditswe ko bizaba ikimenyetso, kuko igihe Pawulo yandikiraga Timoteyo, nkubwira ko igihe Pawulo yandikiraga Timoteyo, Timoteyo yari akiri umusore, akiri muto, amubwira ibintu agomba kuzirinda. Avuga ati mu bihe bizaza hazabaho ibihe birushya, ibihe bigoranye. Niba hari ibihe bigoranye ni ibi ngibi. Niba hari ibihe bigoye ababyeyi babyaye abana kandi bifuza ko abana babo bazabaho imibereho myiza, ni iki gihe. Ababyeyi benshi bafite ubwoba bwo kohereza abana babo mu mashuri, bafite ubwoba bwo kurekura abana babo ngo bajye ahantu runaka bahure n'abandi. Kubera iki? Kubera yuko bikanga ibintu bibi runaka abana babo bashobora guhura nabyo. Kandi birahari. Umwana uyu munsi uramurekura akajya nko mu kigo runaka cy'ishuri, akazagaruka nk'urumogi, rumusambanya, akora ibi na biriya. Ndetse hariho naho wohereza umwana akazagaruka rumutinganye, akazagaruka yiyumvamo ibindi bitekerezo bitandukanye n'ibyo mu by'ukuri yagombye kuba yumva. Kandi ugasanga uwo mwana si uko yavutse gutyo, kuko iyo biba ari uko umuntu ashobora kuba yavuka ameze, ntabwo ibi bintu byari guhinduka ikintu gikomeye cyane Imana itumenyesha muri ubu buryo, ahubwo cyari kuba ikintu koko wenda giteje ikibazo, ariko Imana ikagira umwanya igishyiramo igomba kubihindura. Nyamara umwana avuka neza, akavuka afite imibereho myiza, ababyeyi bamwitayeho, ariko bitewe n'ibyo abona ku mbuga nkoranyambaga, bitewe n'ibyo abona mu nzu z'imyidagaduro, bitewe n'ibyo abona mu binyamakuru, n'ibyo areba muri za movies, muri za filimi n'izindi abona, imitekerereze ye ikagenda ihinduka, agatangira kwa dogute, atangira gufata indi mibereho mishya itandukanye n'imibereho myiza igenewe umuntu. Rero bavandimwe, iki ni ikimenyetso cy'iminsi y'imperuka. Ni ikintu tugomba
kwitaho tukamenya yuko uko tubona urukundo rukonja, uko tubona abantu bakunda amafaranga, uko tubona abantu barushaho gukunda imyidagaduro aho gukunda bagenzi babo no gukunda abantu no gukunda ababyeyi babo, tukabona abantu benshi barushaho kwangirika mu by'imico mbonera, mu by'ibitekerezo bitunganye n'imikorere itunganye. Ibyo ni ibitumenyesha yuko turi gusatira mu buryo budasanzwe iminsi y'imperuka. Ikindi kintu gikomeye muri ibi bimenyetso byavuzwe ni ikintu kigendanye nuko ngo bazaba bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zabo. Mbega uburyo abantu benshi bagaragara ko bari mu bintu by'iyobokamana, ko bari mu bintu byo gusenga, ariko ukabona iyobokamana ryabo ni iyobokamana ryo kwinezeza, ni iyobokamana ndetse ntibabura kuva mu gusenga bakajya kwikomereza ya mibereho yabo y'ubunyacyaha, kugeza n'ubwo na ba banyabyaha babi ba ruharwa bashaka izina ry'ubukristo ngo baryitirirwe, kugeza ubwo n'abantu b'abakristo, amadini ya gikristo asabwa kwakira ubwo buryo bw'imibereho, aho usanga nko mu madini amwe n'amwe basabwa kwakira abatinganyi kandi bagashigikira imibereho yabo, ndetse ku buryo mu bihugu byateye imbere iyo mibereho yamaze kwakirwa. Ukabona abapasiteri benshi batagenda nk'uko Imana ishaka, batigera babwira abantu ko bagomba kureka ibyaha byabo, ahubwo bakabwira abantu ngo muzi ko muri iyobokamana niri, mwibereho muri iyi mibereho, munywe inzoga musambane n'ubundi Imana izabakira. Ugasanga ni nk'aho ari ibyo bintu ijambo ry'Imana rivuga ngo bafite ishusho yo kwera ariko bahakana imbaraga zabo. Tuzabona abapasiteri benshi badashigikiye ko icyaha kigomba kuva mu bugingo bw'umuntu, ahubwo bagihaye intebe, barangije babyigisha n'abandi ko bagomba kubaho iyo mibereho, ko nta kibazo, ko Imana ibishimira. Ibyo byose ni ibimenyetso biranga iminsi y'imperuka, kuko dusomye muri Bibiliya tukareba muri Luka igice cya 17 ku murongo wa 26 haranditse ngo, kandi uko byari biri mu minsi ya Nowa niko bizaba no ku munsi w'umwana w'umuntu. Bararyaga, baranywaga, bararongoraga, barashingiraga, bageze umunsi Nowa yinjiriye mu nkuge, umwuzure uraza urabarimbura bose. No mu minsi ya Loti niko byari bimeze bityo. Bararyaga, baranywaga, baraguraga, barabibaga, barubakaga, maze umunsi Loti yavuye i Sodomu, umuriro w'amazuku biva mu ijuru biragwa birabarimbura bose. Niko bizamera umunsi w'umuntu azabonekera, umunsi umwana w'umuntu azabonekeraho. Bibiliya ntabwo irya ruswa, Bibiliya ntabwo ijijinganya ku bigendanye no kutumenyesha uko iminsi y'imperuka izaba iteye, iminsi izaba yegereje ukurimbuka kwa kabiri kw'iyi si. Bibiliya iratubwira yuko nk'uko byari bimeze mu minsi ya Nowa, abo mu minsi ya Nowa nabo bararyaga. Ntabwo ari uko kurya byari ikibazo kugeza ubwo bihinduka ikintu cyatuma Imana ibarimbura, si uko kurongora byari ikibazo kugeza ubwo bihinduka ikintu gituma Imana ibarimbura, kubera yuko tugiye mu gitabo cy'Itangiriro, Imana niyo yashyizeho umuhango w'ubukwe, Imana niyo yashyizeho kurya. Bityo rero ibyo si cyo kibazo, ahubwo ikibazo kiri mu buryo bakoraga ibyo bintu. N'uyu munsi ntabwo ari ikibazo ari uko abantu umugabo n'umugore baryamana, ntabwo ikibazo ari uko abantu barya cyangwa se banywa, ahubwo ikibazo gishingiye mu buryo abantu babikora. Biyandaritse, batubaha Imana, batabikora mu buryo Imana yageneye umuntu uko bigomba gukorwamo. Nabo mu minsi ya Nowa rero niko bari babayeho, barabikoraga ariko ntibabikore mu buryo Imana yagennye ko ibyo bintu bigomba gukorwa, maze bibabaza Imana cyane. Niyo mpamvu n'uyu munsi dufite abantu basambana, atari uko kubonana k'umuntu w'igitsina gore niba umuntu w'igitsina gabo ari icyaha, ahubwo bihinduka icyaha bitewe n'uburyo bikorwamo. Niyo mpamvu Imana yagennye ko ubukwe bugomba kuba hagati y'umugabo n'umugore. Ntabwo Imana yagennye ko ubukwe, umuhango w'ubukwe, gushyingiranwa, bigomba kuba hagati y'umugabo n'umugabo, hagati y'umugore n'umugore. Ntabwo yagennye ko biba hagati y'umuntu n'inyamaswa, ntabwo Imana yagennye ko biba hagati y'umuntu n'imashini. Imana yagennye ko biba hagati y'umugabo n'umugore, kandi bigaca muri protokole zayo, bikagira uko bigenda. Ntabwo bigomba gukorwa nk'uko bikorwa uyu munsi, aho usanga umwana w'imyaka 15 agenda akaryamana n'umugabo w'imyaka 35 cyangwa se 70.
ntabwo ari byo ngibyo, aho usanga abana bakiri bato bashorwa mu busambanyi cyangwa se nabo ubwabo bakabwishoramo, ugasanga abantu batwawe na za filimi z'ubusambanyi n'ibindi byose. Ibyo byose bigenda bikangiza ibitekerezo byabo, imibiri yabo igatangira gukora mu buryo Imana itayigeneye, maze bagahinduka imbata z'ibyo bintu, bagahinduka imbata zabyo, kugeza ubwo batakaza imbaraga zo kuba mu by'ukuri bareka gukora ibyo bintu, maze bagahinduka imbata bakabyiberamo, kandi amaherezo birangira bageze ku gupfa. No mu minsi ya Loti ngo niko byari bimeze. Abo mu minsi ya Loti ntabwo bazize ko bahingaga, ntabwo bazize ko bacuruzaga nk'uko tubibonye hano, ahubwo bazize ko bihaye ubusambanyi, bagakora ubusambanyi ndetse icyaha cy'ubutinganyi tubona bwa mbere gihanwa mu gihe cya Loti. None ko n'uyu munsi ibyaha bisa bityo bimajije kutwadukamo, bikaba bimaje kuba gikwira ahantu hose, bikaba ntawe ubicyaha, ntawe uvuga ngo abantu bagende muri uyu murongo, ibi abantu babireke, ibi babigenderemo. Muratekereza yuko iyi si yacu itari kwegera iherezo? Nta kabuza iyi si iri kwegera igihe noneho Imana ubwayo izahaguruka igashyira iherezo ku byo abantu bakora. Muvandimwe, ndakurarikira kugira ngo utekereze neza, imyumvire yawe yumve neza icyo twiga uyu munsi. Na hano mu rwa mbere rw'Abakorinto igice cya 6 ku murongo wa 9 haranditse ngo, ntimuzi yuko abakiranirwa batazaragwa ubwami bw'Imana? Ntimwishuke, ntimwishuke abahehesi cyangwa abasenga ibishushanyo cyangwa abasambanyi cyangwa ibitingwa cyangwa abagabo bendana cyangwa abajura cyangwa abifuza cyangwa abasinzi cyangwa abatukana cyangwa abasinzi cyangwa abatukana cyangwa abanyazi, bene abo ntibazaragwa ubwami bw'Imana. Bantu muriho mwumve ayo magambo, ntimwishuke abasambanyi, abasinzi, abarozi, abanywa b'inzoga, ibitingwa, batinganyi, abantu bakora ibintu bidatunganye ntabwo bazaragwa ubwami bw'Imana. Kandi niba hari igihombo umuntu ashobora kugira, ni ukubura ubugingo buhoraho, kuko ubugingo bwa hano, ubuzima bwa hano ni ubw'igihe gito. Umuntu iyo aramye imyaka myinshi, arama imyaka 80, iyo agiye hejuru yayo aba ari mu myaka y'imibabaro, n'ubundi nta cyiza aba abona. None ko ubuzima bwacu buhita vuba, mu by'ukuri iyi si utayibayemo nk'umuntu uzabona ubugingo buhoraho waba ufite iki? Ntacyo. Kuko iyo ubuzima bwa hano mu isi n'ubundi tububamo dufite ibiturusha, ibitubabaza, bitugora, bitugwabiza. Kuko nubwo abantu bibesha ko bajya muri izo nzu z'imyidagaduro bagasambana, bakagira gute, bagakora ibihuza n'irari ryabo, ibihuza na kamere zabo, ibihuza n'ibyo bakunda, n'ubundi birangira nta munezero urambye babibonyemo. Dufite urugero rw'icyo bita umubwiriza, ari we Salomo. Salomo yabayeho iyo mibereho yanyu yose muvuga, abantu yayibayemo, agakora ibi na biriya, agakora byinshi byo gukiranirwa. Yazanye abagore 1000 kugira ngo arebe ko hari ubusambanyi no kwinezeza mu by'ubusambanyi no kunezezwa n'abagore hari bibasha kunezeza umutima w'umuntu. Ibyo yasanze ko nta munezero bitanga. Yashatse amafaranga menshi kandi yari umunyabwenge, amafaranga arayabona, ariko nayo yasanze bitamunejeje. Yubatse amazu meza, akora n'ibindi byinshi, kugeza ubwo yageze ku mwanzuro w'ibintu byose nk'uko tubona mu gitabo cy'Umubwiriza igice cya 12, aravuga ngo wibaho Imana uyihimbaze kuko ibyo ari byo bikwiriye umuntu. Ni umwanzuro yagezeho. Uyu munsi ndagira ngo ngusabe ko nubwo wiyumvamo imbaraga y'icyaha igusunikira gukora ibyo bintu, umenye yuko nta rindi herezo. Uzapfa ubabaye, uzapfa utishimye, uzapfa utabonye ibyiza. Kuko nubwo wabijyamo, nubwo wajya mu busambanyi ukaryamana n'abagore bose ushaka, ukabikora uko wumva ubishaka, nubwo wajya mu busambanyi ukaryamana n'abakobwa ushaka, ukajya mu nzoga ukanywa inzoga n'iziremereye kurusha izo umuntu yatekereza, nubwo wabona ubutunzi, ugashaka ubutunzi mu nzira zitandukanye, ukica abantu, ukagira gute, ibyo bikaguhira, ubutunzi ukabubona, n'ubundi birangira umunezero wo mu mutima utawubonye. N'ubundi birangira abantu bagushima yuko wageze kuri byinshi, ariko wo mu mutima wawe ukagomeza kwiyumvamo icyuho cyuko hari ibyo ubura, kandi ukagumya ubaho nta munezero ushyitse ufite. Ahubwo bya bintu birarenga bikakuzanira kandi kaga gatandukanye, harimo gufungwa kubw'ibyaha ukora kugira ngo ugere kuri bya bindi by'umunezero wawe, harimo uburwayi, harimo ibintu byinshi bitandukanye nk'uko tubona abantu bagenda bahura nabyo. Niyo mpamvu nshaka kugira ngo uyu munsi ubwenge bwawe butekereze neza. Ntiwishuke abahehesi n'abasambanyi n'abanywa inzoga ntibazabona ubwami bw'Imana.
ikindi kintu nshaka gusorezaho ikintu kigendanye n'imirire. Muri iyi minsi abantu bararya kugeza ku rugero nabo ubwabo nta n'impuhwe bigirira. Ubu ngubu isi ihangayikishijwe n'ibibazo by'umubyibuho ukabije, isi ihangayikishijwe n'ibibazo abantu biteza kubera kurya, nyamara abantu bakakubwira ati ibi biryo turabikunda, ibi biryo runaka bidutera ubumuga, bidutera ibibazo turabikunda, ntabwo dushobora kubireka. Ariko ndagira ngo utekereze neza, ese ari wowe n'ibiryo igifite agaciro ni ikihe? Ni ibiryo cyangwa ni wowe? Ibiryo wagombye kubirira kugira ngo bigutunge ugire ubuzima bwiza, ariko niba ibiryo bikuzanira akaga, niba ibiryo bigushyira mu bibazo, ndatekereza ko wagombye kubitekerezaho neza ugahitamo ikigufitiye umumaro. Ntabwo ariko ibiryo byose ari bibi, ntabwo ariko ibiryo byose bigira umuntu nabi. Nibyo koko isi iranduye, ibintu byose biranduye, byose bibasha kugira ingaruka, ariko n'izo ngaruka ntabwo zingana, ndetse n'ubuhanya no gupfa nabi ibyo bintu bizana ntabwo bingana, n'imibabaro bizana ntabwo bingana. Niyo mpamvu uramutse ugizemo amahitamo meza ukemera kuyoboka ijambo ry'Imana, ukemera kuyoboka icyo Kristo abasha gukora mu bugingo bwawe, wabasha kunesha umuriro w'ubukozi bw'ibibi ugurumana muri wowe, maze ukabohoka ukava mu bucakara bw'icyaha, ukava mu bubata bw'icyaha, ukajya mu gukora nk'uko Imana ishaka. Hano muri rya somo nari ndi gusoma mu rwambere rwa Korinto 6 ku murongo wa 11 handitse ngo kandi bamwe muri mwe mwari nkabo, ariko mwaruhagiwe, mwarejejwe, mwatsindishirijwe na mwuka w'Imana yacu mu izina ry'umwami Yesu Kristo. Hano aba Pawulo yavuga ngo namwe mwari nkabo, yarimo avuga b'abahehesi, b'abasambanyi, b'abarozi, babandi bose batazarabwa ubwami bw'Imana. Maze abo yabwiraga ni abantu bari bariyemeje gukurikira Kristo, ariko ababwira ngo namwe mwari nkabo, mukora nkabo, mugenda nk'uko bagenda, mwiyandarika nk'uko babikora n'ibindi byose, ariko mwaruhagiwe, mwarejejwe, mwaratunganijwe, mubiheshejwe n'Imana muri Yesu Kristo. Iryo ni ibanga ry'agakiza, ariryo banga nakuzaniye uyu munsi, ko wamenya ko uhereye uyu munsi ushobora guhindura uburyo ukora, ukava muri rya gare rivudukana abantu ribajyana mu kurimbuka, ukabona ubugingo buhoraho bubonerwa muri Yesu Kristo, aribwo bugingo Imana ihereza abemeye Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza wabo bose. Niyo mpamvu ngusabira uyu munsi ngo wemere igitambo cya Yesu Kristo kibe igitambo gikiza ibyaha byawe uyu munsi. Nicyo ngusabira, nicyo nkwifuriza, kandi nzi yuko ibi nakubwiraga bishoboka. Ushobora gucika iminyururu y'ibyaha ikuboshye, ukazabona ubugingo buhoraho, kandi bigusabiye mu izina rya Yesu.